Muhirimbiri ni wowe Muhirimbiri. No, no, no. Ubutafari wagira ni ubwa Satani. Ubundi se mureka buzunguza arabufite. Se nawe uravuze mwa. Satani se nituye iwanyu. Ntabwo mfite. Urahashinzwe se iyo tugiye ubundi harakure. Oya mumbye mwana wa nana. Wakomeza urugendo Oya rwawe wewe turi ahubwo kumwe wowe nawe. uvuye. Jewe se ngiye kwitegera akagare mwana Ndi igikarani wagira ngo ubundi Nase nticyaba urabona ikintu amafaranga yo cyangiritse. gutega? Eh? Urabona amafaranga yo Iyi gutega? sura tuzi amafaranga igura. Ah, do iki se cyatega kigira amafaranga? Kubona wambaye agapira Ah. wagira n'imini. Aya. Iki ni cya kintu cyo muri mpena hajya bayitaga. Ako ntawakurenzereza 10. Bayitaga ngo Agake. Ako kantu wambaye nimba 1000. Hafi ni igiceri. N'ubundi barabivuze iyo ugumanye n'imbwa zigutera ubusembwa. Kanegende. Genda none se ufite ayo gutega, genda tugende ko turaguca mu nzu. Ariko mana, bagenzi umunsi ko babuze bro. Humura, ngenda babona igare ryanjye rihora mba nabyize iyo mvuye mu rugo. Baka byarangiye. Nta n'iconyo cy'umunsi ugomba gucura ya nkana mana. Uyu munsi ndacura abantu 5 byibuze. Nk'ubu nkaza ndabona babiri nkabatwara icyarimwe, mwumva byaba bimfashije tu. Njyewe uwo nabona wese mpfa gutahana 5 n'abiri. Kosha mfite igare rizima tu. Ubu se waheka abantu bangahe? Bakubanye benshi. Umva se, uzi kuri ikibwa. Kubera se iki? Uratendeka nawe uzi ko babitubujije. Hajyabaga amasigareti. Oya namuhana akantu yabyemera ariko. Akantu usura ntayagafata uriya. Abayobozi b'iki gihe ntabwo mbizera gato. Wowe se ntabwo hakirimo wa wundi. Wowe se. Bazanye mundi usa n'umudaso. Babasha kubasanga. Oya. Abayobozi b'iki gihe ubaha akantu Uriya bakemera. umva se. Ako kigare akagukubita ndetse n'abagenzi batwe arabakubitaga mwa. Kubera iki? Kubera Ndagasa. bimwe gutendekwa. Senkani urayajya tugende. Cyangwa warasa senkani senyisa yonyine. Nongere 5 twagiye vava. Angahe? Angahe kandi tungutura senyisa urayuzuza. 55 wayanze mwa. Hoje hoje. Ni 4000 n'ibice. Uyu yaragiye. Senyisa uraguza. Uzi bwemeye mwana mfatiraho vava. Siwumvishije se natwe niho turaguha. Ariko turakugabanyiriza igare ryawe rirashaje ntabwo twayaguha. Reba ukuntu mungana muri amashyi. Turagabanya. Icara kari. Nicare bakari fari n'igihe. Angahe? 1000. Hari n'ibyo umusekirite yambona akamfata sha. Twanakongera wowe uri ikibwa twakubonye n'ubundi. Ndi ikibwa. Twanakongera. Sha wakandagira mwa. Genda tugende. Sawa sawa. Koma akose mwa ko muri kwihengeka. Mana we. Ko mwatsi. Turi ni gare cyangwa twigendere. Uri kujya hafi mwacunikire. Utware. Ko muri gukanda. No, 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 no. Byaremera mana we mana. Turagukata wakirwa. Va ku kinyabiziga. Vamo, muvemo, muvemo, mwururuke, mwururuke. Twishyuye. Twakwishyuye. Baradufashe nyine. Ngayi Mwururuke. ibi ni ibi. Parika, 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 parika. Wegendera n'amaguru. Ugiye, gira hino. Gira hino. Ibyo byo muri muhanda byo ni ibi. Parika byako. Niko sha. Gerayo amahoro urayizi. Ndayizi. Ubu ni ukugerayo amahoro. Wapi ubu byarangiye. Tagisi yawe ifite siransi? Wapi tu. Nta siransi ufite. Ugaheka abantu babiri. Umwe yanze ko nza ndamutwara. Nkagaruka ngafata undi. Biba ngombwa ko bose mbatwara. Iciye amande 10,000. Kwabuye 10,000 ntabwo birava hano ngaho utabitanze. Niba nawe ufite hamagara bene wanyu bagire vuba. Uwaguha telefone se. Wampa telefone. Mwanyaruka mu rugo nkayazana. Byakubwiye kugenda kuza ugenda nta byangombwa ufite. Ibyangombwa hari igihe umuntu aba abyibagiwe kubera umugore ibibazo aba yamuteye. Ufite umugore ungana gute? Ufite umugore? Kuko ndi umwana. Umugore wawe se umuhahira neza? Umuhahira neza umugore wawe? Niyo mpamvu nazindutse nyine ngo mahe, none naba ngaba gusa nari muhaye magana. Muhamagare rero akuzanire amafaranga. Kari makeya gari mu rugo, nari no kugira nongeranye naje. Ayo mafaranga nta twakubona bagusigarane. Ndetse ko bagiye batanayampaye. Ishyura vuba vuba usubire mu kazi. Mwe telefone. Telefone bwoko ki? Zana hano. Halo. Ni kuri RIB. None kwamaganye. Umuntu atanze RIB.